ngo bahakodesha 80,000. Ese ibyo bintu byaba bikwiye? Ibyo ntabwo bikwiye, nta naho bigeze, ni nubwo byumvise. Nta n'uwigeze atinyuka gufata ahantu y'Imana ngo ahashyire ibindi bintu. Ni oya, imikino ijya mu kibuga cy'umukino, ibindi byo amashuri ajya mu mashuri nyine. None ubwo yahazanye kwigishiriza iby'imodoka yabivanze, ntabwo yigeze amenya iby'Imana n'iby'abantu batandukanye. Ngira ngo si icyo gusa, ahubwo mu myaka igeze muri 3 bateranya inkunga yo kubaka urusengero babigeze, bateranya agera kuri miliyoni 3 bamutuma amabati original, nk'uko Imana ushobora kuyubakira mu nyubako nyine cyangwa se mu bikoresho byiza. Wageze i Kigali, si ukuvuga ko ari impumyi yo kutamenya pirate na original, abagurira pirate ishoboka, ahubwo abazanira amafaranga make, baramubwira ngo kutuzaniye karite itariyo. Komite tekinike ishinzwe inyubako cyangwa imyubakire ku rusengero ababwira ko amafaranga yasaguye yagaruye, ariko amakuru yo ku ruhande bivugwa ko ahubwo amafaranga yayiririye, yaguze ku giciro gitoya, andarayirira andarayagaruka. Eske ubundi umuntu ajya kuba pasiteri atarasobanukirwa ibi bintu? Nyine birumvikana ko iza yirukanye abapasiteri basobanutse bazi gukorera Imana, ahubwo ashyiramo abo ngabo batigeze bamenya ibyo biganiro bike. Numva batangiye kubyangiza, batangiye kunyereza umutungo w'abaturage, ahubwo batarajya kuri RIB. Ubu batari bagera kuri RIB ngo bajye gusobanura kunyereza umutungo w'abaturage. Ntabwo ari byo. Izayi rero nagire vuba akurikirane ibyo bintu. Ko bivugwa yuko ari Musanzire we. Ibyo kuba Musanzire we, ubwo ni Musanzire we mu mubiri, ariko ntabwo ari Musanzire we mu bintu by'Imana. Iza yarakinjira amate kwa Musanzire we. Arinjireyo nk'umupasitoro atumwe n'Imana. Ibyo kuba ubusanzire nibyo mu mubiri, ubwo nibagera kwa sebukwe azaba Musanzire, ariko mu itorero ubusanzire ntabwo bukora. Mu bintu by'Imana nta busanzire bukora, ntabura mu bukora, hakora ibintu by'Imana gusa, hakora umuhamagaro n'umurimo w'Imana. Nta bindi by'ubusanzire oya. Ngira ngo rero mu ijambo rimwe n'irindi nuko Izayi mpamya ko ibi bintu yaba abizi, arabizi. Hari igihe yaba abizi cyangwa atarabimenya, ariko twizere ko Mbabazi TV 3 tunaha ikaze umuntu wese utarakanda subscribe yareba munsi hafi agakanda subscribe, agakora kukazogera, akajya abasha gukurikirana ibiganiro byacu hano ku Mbabazi twagiriwe na Kristo. Akanabyohereza Izayi akabireba, agakora share ku bandi. Mu by'ukuri rero iri torero ry'Igisagara ni itorero riteye imbere, nubwo Gisagara ni akarere gaherereye mu ntara y'Amajyepfo, icyahoze icyo twakwita nk'amayaga. Amayaga ngo kera bageraga ngo byitwa Ubuganza, Ubufundo, Amayaga, Indoga, ibintu nk'ibyo. Uko barakize babona. Sasa rero ni inkuru ibabaje iteye agahinda kuba pasiteri si umukristo, si umudiyakoni, si mwarimu, arabisobanukiwe, arabizi neza, agafata imbuga y'urusengero akayikodesha ku bihumbi 80 vrema, ku itorero rikomeye nka ririya ishobora gutura amafaranga arenze 80,000. Umukristo umwe ashobora gutura arenze 80,000. Noneho ubwo amasengesho yo mu mibyizi ntabwo akorwa. Abanyeshuri koko ushobora gutwara imodoka nawe ukamutimbura, kikaba ikibazo kiremeye. Ntabwo bijyanye. Ibyo bintu ntabwo bijyanye. Ngira ngo rero ADEPR Gisagara yaba hari igiye kumanura iki cyapa cyitwa ADEPR bakamanikaho etekore Gisagara. Urumva barimo kubihindura nyine, urumva abapasiteri bashyizeho birukanye abapasiteri bazima. Urumva abapasiteri ibintu barimo gukora ntabwo ari byo. Nta naho byanditse, nta naho wabisanga muri Bibiliya, ntaho rwose. Niyo mpamvu abo bahungu bakuye mu busantere rero, cyangwa se ahantu iyo ngiyo bakabazana mu ntama z'Imana. Urumva ntabwo ari byo, ni akamaro, barimo kwangiza ibintu by'Imana. Ngira ngo rero shuti bavandimwe hano ku Mbabazi TV 3 ni inkuru y'akamaramaza kuba pasitoro yananirwa kwegeranya abakristo, akegeranya amakona, akegeranya n'amafaranga. Urabona ko inyungu y'umupasiteri wari gushaka amafaranga ntabwo ari ubwishi bw'abakristo, si ubwishi bw'umurimo w'Imana, ahubwo
ari kwegeranya amafaranga. Abakristo ntabwo abakeneye. Iyo aba bakeneye, uyu mupasiteri abaye akeneye abakristo imbere y'Imana, ahubwo ikintu yari kuba yakoze cyihutirwa ni ukwagura ubwo bwami, ni ukwagura urwo rusengero, abakristo bakabona basengera hagati. ahubwo nawe hanze bakashinga amahema. We rero si cyo yakoze, ahubwo yakodesheje. ahubwo kuri iyo mbuga hagombye kuba hari amahema, hariho konseri ya buri munsi n'ibiterane bya buri munsi, bakabwiriza ubutumwa, abantu bakava mu byaha bakihana bagakizwa, itorero rikagwira rigatera imbere. Imana ishimwe cyane. Cyaba ari igitekerezo cyiza. Ngira ngo kandi nanone ikindi umuntu yakwibaza, nyuma y'iki gikorwa cyo muri Gisagara, uyu mupasiteri ejo urusengero hagize n'ukenera kuhashyira depo y'inzoga buriya ntiyahamba. ahubwo byarangiye. ahubwo ubwo se ni izo modoka gusa baza kwiga imodoka ntibanywa? ahubwo si ubwo urumva n'ibyo binyobwa atabihashyira? urumva ni ibintu byinshi ibyo ntibyamenyekanye. kuko hagize n'uza agatanga menshi, uwo yishyura 80. hagize undi uza akamubwira ati reka amashyira akabari, byakunda. urumva ko ntabwo yigeze amenya iby'umwuka wera, ntabwo yigeze amenya umwuka wera ko agira kugira ngo yaba abyirengagiza abizi. sinzi niba ari kubyirengagiza cyangwa se niba atari. Ntabwo ushobora, ADEPR ntishobora kwimika umuntu ku bupasiteri atazi gutandukanya urusengero, mbese atazi gutandukanya iby'isi n'iby'ijuru. Erega hari abantu bishushanya, utaba ufite amaso y'umwuka areba umuntu wishushanya, ukibeshya ku muntu ukagira ngo ni muzima, kugira ngo afite umwuka wera kandi ntawe. ariko ibyo ni ibimenyetso bigaragara ko ntawe. ubwo rero arebe bene abo bapasiteri bameze gutyo, nyabuna yere gukomeza kwangiza intama zitangirika. intama z'Imana zitangirika. Nibyo. Reka tubwire abantu rero b'Igisagara, abakristo b'Igisagara bakomerere mu mwami, kandi bakomere mu mwami. Koko ibi ni ibigeragezo ariko bishira, kandi bihangane basome Bibiliya nk'uko Pawulo yabwiye abapasiteri bo mu Efeso ko naramuka havuye ngo amasega azaza akangiza umukumbi. urumva ko ijambo Pawulo yavuze mu kinyarwanda cya mbere. none urabona ubu ngubu iyo usomye Bibiliya ukitegereza n'iruhande rwawe ubona bihari. ubona bihari. ni ugusoma Bibiliya ugasenga Imana, ukabwira Imana ikareba. abapasiteri bazima, abayobozi bazima, abakristo bazima. mu by'ukuri turabahaye ikaze hano ku Mbabazi TV 3, nk'uko uri kubibona kuri thumbnail ndetse n'ifoto. turi kumwe n'umutumirwa ndetse umusangwa. uyu munsi wa none uri umukristo mu itorero rya ADEPR mu karere ka Gisagara, ngira ngo mu murenge wa Mamba. haravugwa inkuru y'umupasitoro cyangwa se y'umupasiteri, ni Revera Pastor, wafashe urusengero arukodeshamo, imbuga y'urusengero ihindukamo parikingi, ndetse naho ubwo bigira amamodoka n'amapikipiki, bashingamo amakona. Activite z'urusengero zirahagarara. ni ku mbuga y'urusengero. ni imbuga ubundi ni mu rusengero cyangwa ni imbuga reka tubite mu rusengero. ubutaka bw'urusengero igice kimwe n'ubwo bacicaramo, ariko byose ni urusengero. rero ni inkuru tutari guceceka kuko irababaje cyane. kuko tuzi itorero ry'umwuka ryatangiye kwiragira igihugu cyose, turwanya ibizira, duhiga ibizira. uyu munsi itorero rikaba rigezaho umuntu arishimuta akarifata bugwate, ririmo gushyigikira ibizira, rigashyigikira ibizira. twararwanyaga ibyaha, abantu bakava mu byaha bakiyana bakaza bakajya mu bandi ari bazima, kugira ngo bazigishe abandi bazakurikira. uyu munsi wa none ukaba ubona ibintu byara amazi yarenze inkombe, byinjiye mu yindi monde utamenya ibyo ari byo. ibi rero ni agahinda. n'amasega arimo gushimuta n'amasega. Bibiliya ivuga ko ari amasega, ntabwo ari ibyo bivuze. Bibiliya ni kwivuga. kandi nabo barayisoma. kandi Yesu nawe yarabivuze. mbatumye muri nk'intama mu masega, mumenye uko mugiye. none ubwo abakabaye intama barimo kuba amasega. none ubwo se intama nta bushobozi zifite mu zitarashira, zirangira. Ezayi rero nabirebe vuba ngo ibyo bintu abikurikirane, atitaye ngo ni mwene wacu ni umusanzwe. oya,
nareberere umurimo w'Imana. byaba byiza kurushaho byaba byiza kurushaho kandi byagira inyungu ku Mana no kuri twebwe, kandi nawe byaba ari n'umugisha, byaba ari byiza. iri torero rero reka tusoze tubashimira. Aba ni abakirisitu baciye ku ruhande batanga amakuru bo babuze epfo babura na ruguru, ariko ribu nibafate ribu buriya kugira ngo ize ahari disipurine yo muri ADPR dukunda guceceka, biba byabarenze cyane. None rero ariko nta kundi byagenda, n'ibinanirana bikarenga naho umushumba byumvise niyikosore na ribu izabijyamo, ribu nayo izazemo itabare umutungo w'abakirisitu n'uburenganzira bwabo. Twerekeza ku musozo rero tubabwire ngo bahumure, Yesu ari ku ngoma. Bahumure rwose, Yesu arahari, umwuka wera arahari wo kubafasha. Yes. Ciao ciao, shalom shalom. Murakoze cyane ku mbabazi. Amen.